I don't want peace. Bakwa mwaraye. Karara nabi wacyohewe, birakureba se? Ase kajya nawe uzize iki koko? Kaziza kirakureba, waruzirabirewe. Gumwe hanyuma wowe uzize iki? Ariko sindi nkawe. Urabanga abanyamagambo. Gira uti niyo yatumye adakura. Uri umunwa hasi, wowe wakuranye iki? Hari ubwenge ufite? Gasongo yeye. Gasohoka amaguru nawe, watubwira ikintu wadushakagaho? Wavumvura vuba bakakumva. Muko dore ikintu rero nashakaga, njye nashakaga gutanga akazi, ndi kugenda nangaje abantu b'abakozi bose bashaka akazi, ariko bakaba ari bagufi. None muri abo ngabo bagufi ndababonye, nabashyira kuri lisite nkabandika. Wandika se uzi kwandika? Ngenda bizi kwandika. Imigera y'intoki niyo wandikisha se? Nese handika intoki cyangwa handika ikaramu? Winduma aho, ndabyanze. Urabyemera cyangwa ntabwo ubyemera? Ntabwo mbyemera. Urabyemera? Ntabwo mbyemera. Nutabyemera rero ndakubwira ko ubyanze. Kagazura kamuga kure yawe, ugira akazi ubyutse ubuye. Yewe, nari nkatangaye, nta mu udukobwa twose tubeshye nk'ipasi rega ntabwo dushobora kwemera akazi. Muri abo kurya gusa mukamukura abahungu udufaranga bikorereye, bagiye gucukura imisarani, ibyobo, utundi tuzi, kunyonga, kuba umumotari, kuba umushoferi n'utundi tuzi twose tubaho. Hanyuma ko utari umuhungu ubabajwe n'iki? Ariko se ubundi nawe urakabya pe! Urabona utuntu tugufiya tureshya gutya twakura nde? Nta muntu n'umwe twakora njye utuntu nk'utu tugufi tukankura. Reka reka, nta muntu n'umwe wankura muri aba ngaba, reka reka. None se bro, wakwihangaye ukangiza bibiri ko mfite akabazo gato? 2000, njye nta mukobwa ureshya nkawe wankura. Urumva, 2000, niba ufite akabazo genda ugakemura, nta ribi uraza kuyansubiza. Nta mukobwa ushobora kunkura njyewe. Nta n'umukobwa ureshya nanjye ubaho ushobora gukura umuntu, ntabwo byakunda. Reka, ntabwo bishobora gukunda gusa. Ntabwo twagukura abakobwa bagufi. Ntabwo nta mukobwa rwose nk'uyu ureshya gutya wankura, reka reka. Ahubwo se nanjye nta gahumbi mfite ngo ungize, njye ni 1000 cyonyine. 1000 sibyo, ni ibintu bya danger. 1000 byo nibyo, ntabwo ari ibintu bya danger. Ahubwo reka nguhe 2000, reka nguhe 2000 nawe. Abakobwa bagufi ntabwo tujya Ntabwo dukura. abakobwa bagufi njye bankura. Ntabwo tujya Ntabwo bijya dukura. bibaho. Twitambukiraga rwose bosi, nta kindi, twarimo dutambuka. Ahubwo wareka tugakomeza tugenda se? Ariko mu kugenda kwanyu mukagenda imisubirizo, mukagenda aho mwanze, mukagenda bukarinda bubiriraho. Urimo satani. Mujye mucunganwa n'utugambo muza mubwira abantu nkatwe. Twe tuba turi aba businessman, turi kugenda dushaka udukobwa nkatwe, dushaka kubaha akazi. Mujye mwitondera utugambo twanyu. Ariko ugabanya kudutuka, turakagenda twanza, turakagenda bitwiriraho. Igikobwa nk'uruzi wakagabo ahura dututse. Ako bro, hari ikintu kimwe bashaka kwibaza. Ibaza agakobwa nka kara, udukobwa nka turiya tukagukura. Aha ntabwo twagukura, ariko inoti ya 4 bayikuya. Yego, n'2000 twonyine. 2000, njye nta mukobwa ureshya nkawe wankura. Urumva, 2000, niba ufite akabazo genda ugakemura, nta ribi uraza kuyansubiza. Nta mukobwa ushobora kunkura njyewe. Amafaranga yanjye manu uzi ko yajyanye? Hanyuma nayabahaye raga rero wayibihereye, bageze bayagukura mu mufuka, nayagukuye mu mufuka wari wayambikije. Nta muntu bakura, reka reka, bakura. Kumva bro, umuhungu wanjye njyewe ngiye kudukurikira, ngende, ntabwo bari buncika, barama amafaranga yanjye. Urapfuye ahubwo wowe utaraye. God have mercy. Amafaranga yanjye barayama, amafaranga yanjye barayama, naho mwe mubabona bose barayama, bagomba kuyama. Utukora tw'amafaranga kuva ryari njye udukobwa tunyuma amafaranga yanjye? Ngaho ndi budufate wose njyewe, udukobwa tugomba kumbona. Kuva ryari njye tunyuma amafaranga yanjye? Amafaranga yanjye bagomba Jesus. Urafata, reka mbwire ntuze we, reka mbwire, ngenda kubwiye ngo satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho, ibaha power, ibaha imbaraga.